IPRN ni kigo cy'ubushakashatsi mu mashamareba na n'iterambere ry'ubukungu kigamije gukora ubusesenguzi bwimbitse gutanga inama mu gushyiraho no kunoza politiki z'iterambere no kongerera ubumenyi n'ubushobozi abashakashatsi b'imbere mu gihugu ifasha kandi mu gutegura ibiganiro nyunguranabitekerezo kuri politiki z'iterambere ikanatanga amahugurwa yaba ku bantu ku giti cyabo cyangwa se ku bigo bibyifuza kubifuza kuba abanyamuryango ba IPRN mwadusura ku rubuga rwacu www.iprnrwanda.org cyangwa mukatwandikira kuri info@iprnrwanda.org cyangwa mukadusura aho dukorera ku cyicaro cya Kaminuza y'u Rwanda ahahoze SFB igikondo mwanaduhamagara kuri 0788 75 76 48 IPRN urubuga rw'abashakashatsi mu kubaka igihugu cyacu.